Icyanga cyo mu mwandiko kuri uyu muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko ntikijya gishira. Iyumvire nk'iki cyo muri uyu mwandiko uburyarya bwa Bakame. Cyari izuba ryaracanye imigezi irakama, nuko inyamaswa zose ziraterana zijya inama yo gushaka uburyo zafukura iriba rirerire zigira ngo none zagera ku mazi. Inyamaswa zose zirabyemera uretse Bakame yavuze ko nta mbaraga ifite. Umwami w'ishyamba hamwe n'ibyegera bye byemeza ko iryo riba niritungana zizajya zijya ibihe byo kuririnda kugira ngo zitahure uburyarya bwa Bakame. Iriba rirafukurwa rigira amazi meza cyane kandi afutse. Bukeye Bakame igira inyota maze gushakira igicuma cyuzuye ubuki ijya gushaka amazi yo kunywa kuri rya riba ubwo yari izi uko iza kubigenza. Muri izo nyamaswa rero impyisi ikaba ariyo yagombaga kurinda rya riba. Bakame kuzira isanga impyisi yahageze kare yicira isazi mu maso kuko yari imaze kurambirwa no gusonza. Irabukwa Bakame irayibwira iti cyose Bakame aho ntufashwe? Ugejejwe aha n'iki? Ntiwavuze ko wamugaye? Bakame irayisubiza iti aho ntugira ngo nkeneye amazi yawe, humura nifite yayanjye arusha yanyu kuryoha. Impyisi yumvigiza amatsiko maze ibwira Bakame iti mpase nsomeho numve. Bakame yihereza cya gicuma irayibwira iti akira maze wiyumvire ukuntu amazi yanjye atagera aho ahuriye n'ayanyu. Impyisi irakira isomyeho iravuga itararyoshye cyane koko. Iragotumira ikurikiranye uburyohe igicuma iragikonoza maze umusinzi atembagaraho. Bakame ibibonye ityo yegura igicuma cyayo iravoma, imaze kuvoma iriyuhagira. Irangije iranayatoba cyane kugira ngo yerekane ko itwaye za nyamaswa agahigo, nuko irigendera. Impyisi aho ikangukiye isanga Bakame yandurutse amazi yahinduye ibiziba. Nuko bihehe ijya kubitekerereza izindi nyamaswa maze ziratunganya cyane zigira kiti nta kamaro kawe. Impyisi nayo iti ngaho namwe nimwigireyo muzaba mureba ukuntu ako kagabo ari akanyabwenge kandi gafite amazi meza kayaguha ngo unyweho ugasinzirira ko. Ariko izasimbuye ya mpyisi ntizashoboye kuyirusha ubutwari. Imwe gusa muri zo niyo yashoboye gutahura uburyarya bwa Bakame. Nyamara zose zarayisuzuguraga zikayinegura ingendo n'uko iteye. Akanyamasyo muzi ukuntu kagenda ariko gasodoka karakugendeye gakururuka kageze kuri rya riba kihisha mu mazi. Bakame uko yamenyereye iraza no kwiriba yihamagaza ubusa igira ngo irebe ko hari indi nyamaswa yaba yaje kurinda amazi. Ibonye ntayo iriba irarishoka ngo ivome nk'uko bisanzwe. Iratangirira voma akanyamasyo kaba kayisingiriye akaguru. Karayikomeza karayijyana n'imbere y'umwami w'ishyamba. Inyamaswa zose zirakorana. Inama zimaze kuyinoza Bakame icirwa urubanza rwo kuyica umutwe, ubwo ariko mbere yo kuyica umutwe zagombaga kuba ziyiboshye kugira ngo itabone kwicika. Mu gihe zigishaka umugozi ukomeye Bakame irazibwira iti mbese ubwo muriruhiriza iki? Mwazanye kariya kavovo ntigahagije? Erega ntabwo Bakame nduhije. Izindi nyamaswa ziti koko Bakame utubwiye ukuri. Nuko zireba akavovo k'insina maze zirakayibohesha. Hashize umwanya izuba rimaze gukomera akavovo karuma. Nuko Bakame imenya ko igihe cyo kwicikira kigeze itangira kwibohora. Inyamaswa zari zirinze zirayibaza ziti ko turuzi wihotagura tukumva ku kagozi gaturagurika ubwo uri mu maki. Bakame yawe irasubiza iti ntibibatangaze ubu ntangiye gusamba mu kanya murabona nangutse. Nuko zimaze kwizera ko Bakame itagishoboye gucika zitangira kwiganirira. Mu gihe zikibereye mu kinwanwa Bakame akagozi irakagutura isimbuka rimwe nk'umurabyo irazimira pe. Inyamaswa ngo zikebuke zisanga Bakame yagiye kera zisigara zimanjiriwe. Naho Bakame yisangira nyina mu ndiri yayo. Ngibyo ibya Bakame n'izindi nyamaswa ku iriba ry'amazi. Nta handi uretse kuri umuyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko.